Ageze ndabisiga uko bisa. Aho Yesu ageze asiga bihinduye. Ishusho isanzwe abantu dushobora kubemeza, ariko Imana ntiwayemeza ku bintu biturutse hano bigaragara. Imana yacu itugirire neza. Haleluya, haleluya. Hanyuma se aza gusanga Abisiraheli b'iwabo barimo kurwana. Imana yacu itugirire neza. Kana n'umukozi wawe washimye yuko atugezaho ibyo ugambiriye kutubwira. Itorero ryawe, bo washatse muri iki giterane, babone ubwiza bwawe mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Yesu ashimwe. Haleluya, haleluya. Turabasuhuje mu izina rya Yesu. Amahoro y'Imana abe muri mwe. Ndabona abo tutaziranye ari bakeya, nubwo duherukanye kera, ariko ndumva tuziranye. Yesu ashimwe cyane. Nitwa Niyonzima Vincent, ndi umuhungu wa bosi. Bosi rero ni nyir'ururembo twerekezamo. Yesu ashimwe cyane. Riri mu gitabo cyo Kuva, ibice byaho 14, turasoma umurongo waho wa 24 ndetse na 5, twumve icyo ijambo ry'Imana rivugana natwe. Ibice byaho 14 ku murongo wa 24. Reka nsubiremo, ni ibice 14 ku murongo wa 24 ndetse n'uwa 25, twumve icyo ijambo ry'Imana rivugana natwe. Ntawamenya. Reka dusome mu izina rya Yesu. Haranditse ngo: mu gicuku cya nyuma Uwiteka yitamururiye mu nkingi y'umuriro n'igicu, yitegereza ingabo z'Abanyegiputa bacikamo igikuba, akura inziga ku magare yabo, bituma akururika aruhije cyane. Abanyegiputa baravugana bati: duhunge Abisiraheli, kuko Uwiteka barengera akarwanya Abanyegiputa. Imana yacu ihabwe icyubahiro. Haleluya, haleluya. Tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana mu mwanya utari munini cyane, kuko tuza gukomeza kugenda twumva n'abaririmbyi. Twabumvise, ariko turakomeza tubumve. Ijambo ry'Imana dusomye ritubwiye ku nkuru z'Abisiraheli, igihe Abisiraheli bavaga mu gihugu cya Egiputa. Yesu ashimwe cyane. Haleluya, haleluya. Tugiye kuganira ijambo rivuga ngo Imana yacu ijya inyuzaho inzira zitari, cyangwa se icisha inzira aho zitari, cyangwa se ihindura amateka abantu bagahindura amagambo. Ni ibintu byumvikana cyane. Dusubije amaso inyuma usanga amateka yacu yarahindutse ukurikije amateka twari dufite kera, ariko kubera Imana n'Umwuka Wera amateka yarahindutse. Haleluya, haleluya. Aho twacaga bagakinga, dusigaye tuhaca bagakingura. Twacaga bakiruka, ubu dusigaye tuhaca bakatuvugisha. Haleluya, haleluya. Bari baraduhimbye amazina ngo turi abasinzi, uyu munsi wa none baduhimbye ko turi abapasitori. Izina ry'Imana yacu rihabwe icyubahiro. Bajya bavuga ngo iyo wibagiwe amateka wica amategeko. Rero twibutse iminsi ya kera, twumva dushima Imana yacu, twumva iby'Imana yakoze, nta mpamvu n'imwe yo kubihishira. Izina ry'Imana yacu rihabwe icyubahiro. Dusomye ijambo ry'Imana, aba baririmbyi baturirimbiye bavuga ku nkuru za Mose, ukuntu nyina yamuhisha amezi 3. Amaze kumuhisha amezi 3 abona ko bazamumwicana ari hahandi, Arangije aramufata aramujyana ajya kumuhisha mu rufunzo. Ariko Yokabedi ariwe nyina wa Mose yari afitiye ikintu cyitwa iyerekwa. Imana ishimwe cyane. Arangije abwira Miriyamu mushiki we, amubwira ngo guma ahangaha witegereze neza urebe ikiri bube kuri musaza wawe. Imana ishimwe cyane. Hanyuma Imana yo mu gihugu cyo mu ijuru, abo twaza tuganira kare nahoze mbabwira ngo nimuhumure, Imana yacu iri mu kazi. Imana ishimwe cyane. Haleluya, haleluya. Bo turi kumwe muvuge ngo amina. Hanyuma Imana yari iri mu kazi, irangiza ijya kwa Farawo, yinjira kwa Farawo, ifata umukobwa wa Farawo, imwumvisha ko agomba gutembera akamanuka akajya kuri rwa ruzi hahandi bashyize Mose. Imana ishimwe cyane. Hanyuma amaze kuhagera, turimo turihuta kugira ngo tuze gusoza twumve n'abaririmbyi. Ahageze abagaragu be babona ka kato Yokabedi yari yashyizemo Mose. Mose bisobanuye uwatoraguwe mu mazi. Hanyuma barangije barakamuzanira, arangije areba rwa ruhinja ararwitegereza, amenya ko ari uruheburayo. Kandi abaheburayo bari bafite ikibazo gikomeye kubera ko umugabo witwa Farawo yari yarabanze cyane, abafata nk'ubwoko bwatawe, abakoresha uburetwa. Bisobanuye ngo rero abaheburayo ntabwo bagombaga kugirirwa neza, ariko iyo Imana yacu yavuze biraba, yategeka bikagira bite, bigakomera. Hanyuma uru ruhinja amenye ko ari uruheburayo, nta mutima wigeze umuzamo wo kurwica, kubera ko Imana yavuze ngo baho, ugira ute, ubaho. Imana igufiteho umugambi ucaho abandi badaca. Imana igufiteho umugambi ucaho abandi bapfira wowe ukahakirira. Imana igufiteho umugambi, haleluya, ugera aho abandi bananirirwa, wowe Imana ikahakwambikira imbaraga mu izina rya Yesu. Hanyuma kubera Imana yari imufiteho umugambi, irangije yinjira mu mukobwa wa Farawo, yumva ko agomba kumugirira neza. Aravuga ngo uru ruhinja nubwo ari uruheburayo, ariko rugomba kuba umwana wanjye, nkarwiyitirira nubwo ntarubyaye. Imana ishimwe cyane. Hanyuma uyu mukobwa arangije Miriyamu aramusanga, aramubwira ngo nyemerera ngo ushakire umuheburayo w'iwabo uzarukurerera. Imana yacu itugirire neza. Ngo nuko Miriyamu arirukanka aragenda abwira Yokabedi ari we nyina wa Mose. Araza Yokabedi ahageze, umukobwa wa Farawo aramubwira ngo fata uyu mwana ugende umunderere, nzajya ngirane nguhemba. Haleluya, haleluya, haleluya. Imana yacu ni nziza, ica inzira aho zidacibwa. Dawidi yarabivuze neza muri Zaburi 139, aravuga ngo Uwiteka yarandondoye aramenya, aravuga ngo azi imihagurukire yanjye n'imigendere yanjye, ndetse n'ijambo ritaraba mu rurimi rwanjye Uwiteka yaramaze kugira gute kurimenya. Haleluya, haleluya. Ubwo babwiraga Pilato, baramubwira ngo ku musaraba wa Yesu nibakureho izina ryari ryanditseho rivuga ngo ni umwami w'Abayuda, banditseho ngo yiyise umwami w'Abayuda. Pilato yarabasubije arababwira ngo icyo yanditse yagize ate, yacyanditse. Dushimiye Imana yacu rudatetereza abayisunze, giti cy'inganzamarumba isambu itarumba, bwugamo bw'umugaru mutabura uko igenza abayubaha. Haleluya, haleluya. Agakinga tujya tubona mu makuba, izina ry'Imana yacu nirihimbazwe. Mbangukira gutabara, gidutabara mu bibazo, gidutabara bikomeye, katurengera ntaho twarebaga baturengera, ariko ikahaseruka yo kabyara abahungu n'abakobwa ikatugirira neza. Haleluya. Hanyuma arangije aramurera, amurera nk'umwana we sha. Mukobwa wa Farawo aramwiyitirira, ariko Yokabedi aramujyana. Ariko mu rundi ruhande ari umwana wiwe. Imana ishimwe cyane. Hanyuma ngo Yokabedi akajya ahembwa n'umukobwa wande wa Farawo. Turakuta cyane ngo Biza kuba ko umukobwa wa Farawo atwara Mose. Mose aragenda kurira kwa Farawo akomeye, yigaza aporote, ndetse bamuteguraga ko ari umwami Farawo. Ariko muri icyo cyubahiro yaraberanye n'Imana nyir'ururembo twerekezamo. Mana ishimwe cyane. Hanyuma Mose akurira kwa Farawo, ariko igihe kimaze kugera, kubera ko yiyumvagamo ko kwa Farawo atari iwabo, ahubwo ab'iwabo bari mu buretwa, aza gusanga umuheburayo n'umunyegiputa barimo kurwana. Imana yacu itugirire neza. Sanze barimo kurwana, afata wa munyegiputa aramwica, arangije amuhisha munsi y'umucanga. Amaze kumuhisha munsi y'umucanga, Bibiliya iravuga ngo yabanje kureba impande n'impande. Ariko nagira mbabwire bene data munteze amatwi, ibyo abantu batareba Imana yigize ite irabireba. Imana yacu itugirire neza. Mwibuke ko uyu mushinga turimo, cyangwa uyu mushinga w'agatwi, Imana ntabwo abirebera ku ishusho isanzwe. Abantu dushobora kubemeza, ariko Imana ntiwayemeza ku bintu biturutse hano bigaragara. Imana yacu itugirire neza. Haleluya, haleluya. Hanyuma rero Mose aza gusanga Abisiraheli b'iwabo barimo kurwana. Imana yacu itugirire neza. Ngo arangije nabo ababaza impamvu barimo kurwana. Barangije baramubwira ngo ariko Mose, ninde waguhaye ubutware n'ubushobozi? Wagize ngo ni wa munyegiputa wishe ukamuhisha munsi y'umucanga. Mose ntabwo yari azi ko ayo makuru yamenyekanye. Amaze kumenya ko ayo makuru yamenyekanye, Mose arangije aratinya, arangije arahunga, ahungira mu gihugu cy'i Mediyani. Amaze kugera mu gihugu cy'i Mediyani, Imana yacu itugirire neza. Mbese turacyari kumwe? Abo turimo kujana nimuvuge ngo amena. Imana ibahereze umugisha. Abo turi kumwe mwongere muvuge ngo amena. Abo turi kumwe muvuge ngo komeza ubitubwire. Imana ibahe umugisha, ndumva turi kumwe. Ageze mu gihugu cy'i Mediyani, ngo Mose yari yicaye yarushye, arangije yumva urusaku rw'abantu basakuza, ajya kureba icyateye urwo rusaku. Ashyitsi asanga ni abakobwa b'umutambyi w'i Mediyani witwa Yetiro, ngo bari baje kuvomerera intama, hanyuma abashumba barabasagarira bashaka kubarwanya. Imana yacu itugirire neza. Hanyuma Mose arangije abakiza babashumba, b'abakobwa barataha. Bamaze gutaha bashyitsi iwabo, babwira Yetiro ibyo bahuye nabyo, bamubwira ko bahuye n'umugabo witonda uri mu Imana wuzuye umwuka wera, ariwe wabakijije abashumba. Imana yacu itugirire neza. Haleluya, haleluya. Wakibaza ngo aba bakobwa bamenye ko Mose ari umuntu w'Imana gute? Imana yacu itugirire neza. Ariko njya nkunda kubwira abantu nkababwira ngo aho utinze usa naho. Imana yacu itugirire neza. Kandi umuririmbyi yuzuye umwuka wera araririmba ngo umuntu ufite Imana niyo agenda bigira bite biramubera. Yesu ashimwe cyane. Haleluya, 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 haleluya. Hanyuma arangije abwira abakobwa, arababwira ngo mugende mumuhamagare. Imana yacu itugirire neza. Barangije baramuhamagara, abana na Yetiro bagirana ibihe byiza. Iyo usomye Bibiliya usanga yararagiraga intama za shebuja cyangwa se za sebukwe Yetiro. Imana yacu itugirire neza. Hanyuma umunsi umwe aragiye intama, ngo yararagiye aragenda ashyika ku musozi witwa Karumeli. Ashyitse ku musozi witwa Karumeli, arangije Imana yo mu gihugu cyo mu ijuru imwiyereka mu gihuru cyaka kidakongoka. Imana yacu itugirire neza. Haleluya, haleluya. Imwiyeretse mu gihuru cyaka kidakongoka, ngo Mose atambikishwa no kujya kureba impamvu icyo gihuru cyaka kidakongoka. Imana ishimwe cyane. Haleluya, haleluya. Buriya mwahagurutse mu rugo mwese mufata gahunda yo kuza hano muri konseri. Imana yababonye kandi hari icyo yashatse iteguriye konseri. Mwese mu bantu mwagize ishyaka ry'umurimo w'Imana, ndagira ngo mbabwire ngo mubifitemo iki inyungu, nubwo utahita uzibona nonaha, ariko Imana yabiteguye ibafiteho iki inyungu. Haleluya, haleluya. Hanyuma Mose Imana imaze kumwiyereka agiye kureba icyo gihuru, ngo Imana ihita imuhamagara mu izina, iramubwira ngo Mose we. Mose aritaba ngo karame. Iramubwira ngo kwetura inkweto kuko aho ngaho uhagaze ari ahera. Imana ishimwe cyane. Arangije Mose Imana yamubwiraga kugira gute? Kwihana. Haleluya, haleluya. Ndagira ngo mbabwire bene data munteze amatwi, aha turi Imana ntabwo Imana ijya inegurizwa izuru. Icyo umuntu abibye nicyo azagira ate? Azasarura. Imana yacu tugirire neza. Hanyuma Imana iyo ishaka gukora, iyo ishaka kukugirira neza, ikubwira kwihana. Wumva ijwi rikubwira kwatura. Imana yacu tugirire neza. Haleluya, haleluya. Hanyuma Mose amaze gukwetura, Imana iramubwira ngo ngiye kugutuma mu gihugu cya Egiputa. Mose atangira kubwira Imana ngo ntabwo najyayo kuko Farawo azagira ate? Azanyica. Navuyeyo arimo kumpiga, ntabwo rero najyayo yagira ate? Yanyica. Ariko Imana yo mu gihugu cyo mu ijuru iramubwira ngo humura azajyana nawe. Imana cyane. Haleluya, haleluya. Mose abwira Imana ngo ni ikihe kimenyetso kinyemeza ko uzagendana nanjye? Imana ishimwe cyane, kandi Imana yacu itugirire neza. Imana yacu iravuga kandi igakora bikagenda neza. Irangije Imana iramubaza ngo icyo ni igiki ufite mu ntoki? Mose abwira Imana, arayibwira ngo ni inkoni. Yari afite inkoni yiragiriye intama. Amaze kubwira Imana ni inkoni, Imana iramubwira ngo iyo nkoni yiterere hasi. Ayitereye hasi ihinduka iki? Inzoka. Haleluya, haleluya. Iyo usomye titire y'ayo magambo, iravuga ngo Imana yigisha Mose gukora ibitangaza. Imana ishimwe cyane. Ngo Imana irongera iramubwira ngo tora iyo nkoni. Imana ishimwe cyane. Haleluya, haleluya. Icyo nkundira Imana, iyo wavuganye nayo bituma utinyuka ibyo watinyaga. Haleluya, haleluya. Ibyaguteraga ubwoba urabitinyuka mu izina rya Yesu. Ibyari byaraguhahamuye ukabitinyuka kuko uvuganye n'iki? N'Imana. Imana iramubwira ngo gera ufate iyo nkoni. Ngo ayitoye akiyikozaho intoki ihita yongera ihinduka iki? Inkoni. Imana yacu itugirire neza. Mose abona Imana, haleluya, abona Imana ikoza akantu keza, arayibwira ngo Mana wongeye ugakora kandi kamwe namenya ko tuzagira dute? Tuzagendana. Imana iramubwira ngo fata ikiganza cyawe ugishyire mu gituza. Ngo agishyize mu gituza, Imana iramubwira ngo ngera ugikuremo, kiza cyabaye umweru gisa na sheregi. Mose akitegereje aravuga ati iki kiganza ntabwo gishobora kongera kikamera nk'uko cyari kigize gite kimeze, ntabwo byakunda. Imana iramubwira ngo ya Mose we birashoboka, ongera igisubize mu gituza. Agisubijemo, Imana irongera imubwira ngo gikuremo. Agikuyemo kigaruka kimeze nk'uko cyari kigize gite kimeze. Mose aratangira abwira Imana, arayibwira ngo mva Mana nyemerera, njyewe ntabwo mvuga neza, ndadedemanga, nyemera cyakora mfite mukuru wanjye nasize muri Egiputa witwa Aroni, kandi wazi kuvuga neza. Nyemerera rero ngiye kubera ko mvuga uburimi, ijwi ryanjye ritinda gusohoka, uzakoresha Aroni. Imana iramubwira ngo ya ntabwo nzakoresha Aroni, ahubwo Aroni azakubera umusemuzi. Uzajya uvuga kubera ko ijwi ryawe ritinda gusohoka cyangwa se amagambo yawe atumvikana neza, hanyuma Aroni abisobanure neza. Imana ishimwe cyane. Haleluya, haleluya. Hanyuma Mose ajya muri Egiputa. Ageze muri Egiputa ajya kwa Farawo, ajyana na Aroni kwa Farawo. Ageze kwa Farawo abwira abarinzi, arababwira ngo mumbwire Farawo ko tumushaka. Barangije arababwira ngo ndiho wacu yamutumyeho, cyangwa se Imana yacu yamudutumyeho. Barangije Farawo baramuhamagara, bamaze kumuhamagara araza, baramubwira ngo Farawo, Imana yavuze ngo urekure ubwoko bwayo bujye kugira gute? Kuyikorera. Yesu ashimwe cyane. Abo turi kumwe haleluya, abo turi kumwe haleluya. Hanyuma Farawo arababwira ngo ndiho wanyu ntawe ngize nte, ntawe nzi. Buriya hari abantu batazi Imana, tuvuga iby'Imana yakoze tugatanga n'ingero bikabacanga bakatwita abasazi, ariko ntabwo turi abasazi ahubwo turi abasizi. Kuko nasomye Bibiliya irambwira ngo kubaha Uwiteka nibwo bwenge, kandi kuva mu byaha niko kujijuka. Imana ishimwe cyane, haleluya. Hanyuma Farawo amaze kuza, Mose amaze kumubwira ayo magambo, Farawo aravuga ngo ndiho wanyu ntawe nzi. Mose arangije aterera ya nkoni hasi, ayitereye hasi ihinduka iki? Inzoka. Imaze guhinduka inzoka, Farawo aravuga ati ibi ngibi biroroshye. Ahamagara abarozi, ahamagara abapfumu, arababwira ngo namwe nimuze hano. Abapfumu n'abarozi baraza, baramubwira tuva rero ibi natwe biroroshye, tugize dute? Turabishoboye. Ikintu Imana yashakaga cya mbere, yashakaga kumara uburozi mwa kiriya gihugu. Imana yacu tugirire neza. Bivuze ngo umurozi wese igihe uturozi twose yabitse n'utwo yari yarashyize hirya yizigamiye agira ate? Aratuzana. Bamaze kutuzana badukoramo izi nzoka. Yesu ashimwe cyane, haleluya. Kibuga twa duti natwo duhinduka iki? Inzoka. Ariko ndagira ngo nkubwire ngo ibikayangana byose ntabwo ariko ari iki, ari zahabu. Imana yacu yonyine niyo ifite original, haleluya. Wamfashije ariko ukayihereza icyubahiro niba ntacyo bigutwaye. Imana ishimwe cyane. Inzoka z'abarozi n'abapfumu zimaze kuzura ikibuga, ijuru rikomandinga ya nzoka, irayibwira ngo rarama. Ya nzoka irararama, irangije irasama. Imaze kwasama, bwa buyoka bw'abapfumu n'abarozi buribwiriza bujya muri ki? Muri ya nzoka. Ya nzoka irabumira bwose. Kandi igitangaza gihari nuko yatumiraga ntiyigire igira ite? Ihaga. Bisobanuye ngo yari imeze, yari irimo imira ibintu bidafatika. Haleluya, haleluya. Bisobanuye ngo imbaraga z'Imana yacu zijya zimira imbaraga zose. Nta mbaraga na zimwe ziba kuri ino si, zaba iz'abapfumu, zaba iz'abarozi, zaba iz'abakomeye, izo arizo zose zakitambika imbere y'iz'Imana. Yesu ashimwe cyane, haleluya. Ya nzoka irazimira. Farawo abirebye aravuga ati noneho wa mugabo ntabwo yagarutse wenyine. Yesu ashimwe cyane. Iyo ukomeje usoma Bibiliya usanga umukungugu, Mose yarafashe ya nkoni ayikubita mu mukungugu, umukungugu uhinduka iki? Inda. Uhindutse inda, Farawo akemera. Mose yamara kukubita hasi inda zikagenda, akongera akavuga ngo ndabyanze. Iyo usomye usanga igihugu cyaratewe n'ibikeri, amazi yarahindutse amaraso, ibibugu byarateye, za muryamo zarateye. Imana yacu itugirire neza. Umva igitangaza rero, umva akantu ushaka kukubwira kandi karyoshye. Niba uri umurokore, niba ufite ejo hazaza, niba ukunda Imana, niba utarakizwa ariko Imana igufiteho umugambi, umva akantu ngiye kukubwira karyoshye. Yesu ashimwe cyane. Ubwo Abanyegiputa bahuraga n'ibyo bibazo, ariko ngo aho Abisiraheli bari batuye, haleluya, aho bari batuye amazi yahindukaga amaraso ahandi, bo robine zabo zigakomeza zikazamwo amazi meza. Yesu ashimwe cyane. Ubwo Mose yakubitaga mu mukungugu inda zigatera, inda zarateraga hose, zarangiza zagera aho Abisiraheli bateye ntizigire zite, ntizinjire. Yesu ashimwe cyane, haleluya, haleluya. Akaga kose kageze ku Banyegiputa Ntabwo kigeze kagera ku Bisiraheli. Imana ihabwa icyubahiro. Haleluya, haleluya. Ariko igitangaza cya nyuma Imana yakoze, yabwiye Abisiraheli, irababwira ngo: "Mubage umwana w'intama, amaraso y'uwo mwana w'intama muyasige ku nkomanyirizo z'iki? Z'imiryango, kuko marayika murimbuzi araza kunyura muri iki gihugu. Aho adasanga ikimenyetso cy'amaraso, arajya yinjiramo arimbura imfura yose." Imana yacu tugirire neza. Hanyuma Abisiraheli barabikora. Umva kandi kantu karyoshye: z'Abisiraheli babahora hafi, bamenya amakuru yabo, bumvise amakuru Imana ibahaye, nabo ngo bayakurikije, nta kaga kigeze kagira gate kabageraho, nta marayika murimbuzi wigeze winjira mu nzu zabo, kuko nabo bari bafashe ya maraso bayasize ku nkomanyirizo z'iki? Z'imiryango. Imana ishimwe cyane. Muririmbyi yararimbye aravuga ngo: "Uwiteka Imana umucamanza, iyo ambonyeho amaraso ntabwo ancira urubanza rubi, ahubwo ikibuga twa duti natwo duhinduka iki? Inzoka." Ariko ndagira ngo nkubwire ngo ibikayangana byose ntabwo ariko ari iki? Ari zahabu. Imana yacu yonyine niyo ifite original. Haleluya. Wamfashije ariko ukayihereza icyubahiro niba ntacyo bigutwaye. Imana ishimwe cyane. Inzoka z'abarozi n'abapfumu zimaze kuzura ikibuga, ijuru rikomandinga ya nzoka, rirayibwira ngo: "Rarama." Ya nzoka irararama, irangije irasama. Imaze kwasama, bwa buyoka bw'abapfumu n'abarozi buribwiriza bujya muri ki? Muri ya nzoka. Ya nzoka irabumira bwose. Kandi igitangaza gihari ni uko yatumiraga ntiyigire igira ite? Ihaga. Bisobanuye ngo yari imeze, yari irimo imira ibintu bidafatika. Haleluya, haleluya. Bisobanuye ngo imbaraga z'Imana yacu zijya zimira imbaraga zose. Nta mbaraga na zimwe ziba kuri ino si, zaba iz'abapfumu, zaba iz'abarozi, zaba iz'abakomeye, izo arizo zose zakitambika imbere y'iz'Imana. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Ya nzoka irazimira. Farawo abirebye aravuga ati: "Noneho wa mugabo ntabwo yagarutse wenyine." Yesu ashimwe cyane. Iyo ukomeje usoma Bibiliya, usanga umukungugu, Mose yarafashe ya nkoni ayikubita mu mukungugu, umukungugu uhinduka iki? Inda. Uhindutse inda, Farawo akemera. Mose yamara kukubita hasi inda zikagenda, akongera akavuga ngo: "Ndabyanze." Iyo usomye usanga igihugu cyaratewe n'ibikeri, amazi yarahindutse amaraso, ibibugu byarateye, za muryamo zarateye. Imana yacu itugirire neza. Umva igitangaza rero, umva akantu ushaka kukubwira kandi karyoshye. Niba uri umurokore, niba ufite ejo hazaza, niba ukunda Imana, niba utarakizwa ariko Imana igufiteho umugambi, umva akantu ngiye kukubwira karyoshye. Yesu ashimwe cyane. Ubwo Abanyegiputa bahuraga n'ibyo bibazo, ariko ngo aho Abisiraheli bari batuye, haleluya, aho bari batuye amazi yahindukaga amaraso, ahandi bo robine zabo zigakomeza zikazamwo amazi meza. Yesu ashimwe cyane. Ubwo Mose yakubitaga mu mukungugu inda zigatera, inda zarateraga hose, zarangiza zagera aho Abisiraheli bateye ntizigire zite? Ntizinjire. Yesu ashimwe cyane. Haleluya, haleluya. Akaga kose kageze ku Banyegiputa ntabwo kigeze kagera ku Bisiraheli. Imana ihabwa icyubahiro. Haleluya, haleluya. Ariko igitangaza cya nyuma Imana yakoze, yabwiye Abisiraheli, irababwira ngo: "Mubage umwana w'intama, amaraso y'uwo mwana w'intama muyasige ku nkomanyirizo z'iki? Z'imiryango, kuko marayika murimbuzi araza kunyura muri iki gihugu. Aho adasanga ikimenyetso cy'amaraso, arajya yinjiramo arimbura imfura yose." Imana yacu tugirire neza. Hanyuma Abisiraheli barabikora. Umva kandi kantu karyoshye. z'Abisiraheli, babahora hafi, bamenya amakuru yabo. Bumvise amakuru Imana ibahaye, nabo ngo bayakurikije, nta kaga kigeze kagira gate kabageraho, nta marayika murimbuzi wigeze winjira mu nzu zabo, kuko nabo bari bafashe ya maraso bayasize ku nkomanyirizo z'iki? Z'imiryango. Imana ishimwe cyane. Muririmbyi yararimbye aravuga ngo: "Uwiteka Imana umucamanza, iyo ambonyeho amaraso ntabwo ancira urubanza rubi, ahubwo ashyingura." Nawe akamubwira ati: "Nanjye ngiye gushyingura uwanjye yagize ate? Yapfuye." Bose Abanyegiputa ibi miborogo gusa, nta bundi buryo Farawo yari kwemerera ubu bwoko bw'Abisiraheli ngo bugire bute? Bugende. Iyi Imana idakoresha buriya buryo, Farawo yari yaragize ate? Yarabyanze. Imana yacu tugirire neza. Haleluya, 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 haleluya. Hanyuma ubwoko bw'Abisiraheli, Imana irababwira ngo: "Nimuhaguruke, mugire mute? Mugende." Imana ishimwe cyane. Haleluya, haleluya. Abisiraheli bahaguruka Abanyegiputa bari gushyingura. Imana yacu itugirire neza. Haleluya. Hanyuma Imana ibwira Abisiraheli, wumva akandi kantu keza: Abisiraheli ntabwo bari bazi inzira y'aho bagomba kunyura cyangwa aho berekeza, ariko Imana irababwira ngo: "Nimuhumure, ndabagenda imbere." Iyo usomye Bibiliya iratubwira ngo ku manywa Imana yabagendaga imbere mu nkingi y'igicu, nijoro ikabagenda imbere mu nkingi y'umuriro. Imana yacu tugirire neza. Hanyuma ngo Abisiraheli rero bashyitse ku Nyanja Itukura, bahabamba amahema. Bamaze kuhabamba amahema, Abisiraheli batangira kwivovota. Abisiraheli batangira kubwira Mose, bamubwira ati: "Kuki wadushutse? Iyo tubimenya tukigumira muri Egiputa." Ariko nababwiye ngo Imana, ntukivovote, ntukajuragize umutima iby'Imana itarakora. Imana iri mu kazi. Yesu ashimwe cyane. Haleluya, haleluya. Imana iri hehe? Iri mu kazi. Hanyuma bakivovota, bakivuga ngo barapfuye, Mose arimo ababwira ngo: "Nimwizera murabona ubwiza bw'Imana." Ngo nuko Farawo ahita aza, bamubonye n'ingabo ze zose. Ariko Imana yari yabahaye isezerano rivuga ngo iziheshereza icyubahiro kuri nde? Kuri Farawo. Farawo wabarwanyije, Farawo wababumbishije amatafari, Farawo wabakubise inkoni nyinshi, Imana iravuga ngo ntabwo muzongera kugira gute? Kumubona. Imana yacu tugirire neza. Haleluya, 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 haleluya. Munyemerere dusenga Imana, munyemerere dusenga Imana, twinginga Imana, twumve mbese Imana iradushakaho iki? Mbese Imana irashaka kutugirira neza? Mbese Imana niba ishaka kutugirira neza, twebwe dukwiye gukora iki? Imana yacu ishimwe cyane. Ariko ngo Abisiraheli babonye Abanyegiputa barushaho kugira ubwoba bwinshi. Bamaze kugira ubwoba bwinshi, Imana yari iri kumwe nabo, ntaho yagize ite? Yagiye. Ngo irangije, Imana ihita yitamurura mu nkingi y'igicu n'umuriro, yitegereza za ngabo za Egiputa zicamo igikuba. Yesu ashimwe cyane. Haleluya, haleluya. Mwancitse, ntabwo tukiri kumwe, mwigendeye. Abo tukiri kumwe muvuge ngo amen. Haleluya, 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 haleluya. Nyamara n'aha ngaha ubaye maso harimo akantu. Ntabwo buriya akantu kari kari mu rusengero gusa, naho ubaye maso wakuramo iki? Akantu. Yesu ashimwe cyane. Ngo Imana imaze kwitamurura, ingabo z'Abanyegiputa zicikamo igikuba, ngo inziga ziva ku magare yabo, ngo zirangije zikururuka, cyangwa se amagare yabo akururuka aruhije cyane. Haleluya. Ngo Abanyegiputa babonye Imana y'Abisiraheli yitamuruye, bagira ubwoba, baravuga ngo: "Mureke duhunge, ya Mana y'Abisiraheli irabarwanirira, irabarengera, irabatabara, kandi turi buneshwe." Imana yacu tugirire neza. Uyu mugoroba Imana yitamurure mu ruhande rwawe. Haleluya, haleluya. Wowe ufite intambara zitandukanye, Imana yitamurure mu ruhande rwawe. Wowe utarakira Yesu nk'umwami n'umukiza, umaze igihe mu byaha, Imana yitamurure mu ruhande rwawe. Uyu mugoroba nawe ubona Imana nyamana. Imana ishimwe cyane. Ngo barangije, ngo Imana ibwira Mose, iramubwira ngo rambika inkoni hehe? Ku nyanja. Arangije ayirambitse hejuru y'inyanja, inyanja icikamo kabiri. Imaze gucikamo kabiri, Abisiraheli bagira bate? Barambuka. Imana ishimwe cyane. Haleluya, haleluya. Ariko ngo Imana yo mu gihugu cyo mu ijuru izi kuringaniza ibintu neza. Ngo Umwisiraheli wa nyuma yavuye mu nyanja, Umunyegiputa wa mbere nawe agize ate? Agezemo. Haleluya, haleluya. Imana ishimwe cyane. Amaze kugeramo, ngo aragenda. Abayisiraheli bamaze kuvamo, ngo Imana ibiringaniza neza. Umunyegiputa wa mbere ageze ku nkombe agiye kuva mu nyanja, n'uwa nyuma ageze mu nyanja, nta n'umwe usigaye ku musozi. Imana ibwira Mose, iramubwira ngo ngera urambikeho iki? Ya nkoni. Ngo arambitseho, amazi ahita. Abafite ubudahangarwa, Bibiliya yarambwiye ngo uba mu bwihisho bw'Isumba byose azahama mu gicucu cy'Ishobora byose. Ngaho nimuhunge umujinya ugiye gutera, nta handi wawuhungira usibye kwa Yesu. Imana yacu itugirire neza. Muze Yesu abuhagize. Amaraso yamenekeye ku musaraba nicyo kimenyetso cyonyine Yesu ajya atureberaho akamenya ko dukijijwe. Ariko turi muri aya materaniro y'uyu mugoroba, nyemerera ngo uhendahende wowe utarakira Yesu nk'umwami n'umukiza. Imana yacu itugirire neza. Ukaba ugize uyu mugisha wo kuba muri iri teraniro, nyemerera aho uzamura ikiganza tugusengere by'umwihariko. Inzoga zakunaniye kuzivaho, itabi ryakunaniye kurivaho, urumogi rwarakunaniye, byarakunaniye gusebanya, byarakunaniye gutukana, ariko uyu munsi wa none tera intambwe uze hano tugusengere mu izina rya Yesu. Kandi ndagira ngo ngutinyure, nkubwire ngo ntugire ubwoba. Umugabo ugiye kwakira witwa Yesu ni umugabo usobanutse. Haleluya, haleluya. Yaravuze ngo nimutinya kunyamamaza imbere y'abantu, nanjye nzatinya kubamamaza imbere yande? Ya Data. Niba rero ijwi ririmo kukubwira ngo mwakire, wemere umwakire mu izina rya Yesu, kuko izo mbaraga zirimo kukubuza ntabwo ari imbaraga zizanywe n'ibyiza, ahubwo ni imbaraga z'ikuzimu, ni imbaraga za Satani. Zirwanye rero, uzamura ikiganza tugusengere niba uhari ushaka kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza. Imana ishimwe cyane. Baririmbyi badushyirireho agakorasi, turimo tubwira abantu baze bakire Yesu nk'umwami n'umukiza. Imana yacu tugirire neza. Aho uri zamura ikiganza tugusengere by'umwihariko. Uraryama ntabwo usinzira, urara ureba, urara utekereza ibyo wirirwamo, ariko ngwino Yesu aguhereza amahoro. Yesu niwe utanga amahoro ab'isi badatanga. Imana yacu itugirire neza. Hagararaho, amahoro warayabuze, ariko kwa Yesu hari amahoro. Nubwo wihagararaho, nta mahoro y'umunyabyaha, niko Uwiteka avuga. Kera ntarakizwa ndi umunywi w'urumogi, ndi umunywi w'itabi, ndi umusinzi, najyaga mvuga ngo abantu barazindaye, ariko ninjye wari warazindaye. Imana ibahereze umugisha ugiye kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza. Imana ikugirire neza. Ntabwo biteye isoni, nawe tera intambwe, Yesu aragushaka. Nawe Yesu aragushaka. Aho uri wirwana n'umutima, Yesu aragukeneye. Ngwino winjire mu rugo rw'Imana, nawe byakubera, nawe byakubera. Ntiwihereze amahoro kandi ntabwo ufite. Abapfumu ntibaguhereza amahoro, n'ababyeyi bakubyaye nta mahoro baguha, ariko Yesu. Imana ibahereze umugisha. Iyi Mana ni nziza, iyi Mana yaradukujije itugira abagabo nyabagabo. Turakwingingira kuyakira. Tera intambwe, tera intambwe uze wakira. Haleluya, haleluya. Ngwino winjire mu rugo rw'Imana. Turagusengera, dufite ubuhamya bw'uko Yesu agira neza. Dufite ubuhamya ko imbaraga z'Imana zigushoboza. Tera intambwe uze wakire Yesu nk'umwami n'umukiza. Ntabwo nsenga utaraza, wowe urimo urwana n'umutima, tera intambwe. Tera intambwe wowe urwana n'umutima, uze wakire Yesu nk'umwami n'umukiza. Ngwino winjire mu rugo rw'Imana. Tugiye gusengera abangaba, nyamara nawe Yesu aragushaka. Nawe uri umwana wa Aburahamu. Iyi nzira rata, nawe uri umwana wa Aburahamu. Yesu aragushaka. Iyi nzira, nawe uri umwana wa Aburahamu. Yesu aragukeneye. Uyu mugoroba Yesu aragushaka. Oh, Yesu aragushaka. Uyu mugoroba Yesu aragukeneye. Mugoroba Yesu aragukeneye. Ayiwe, muri Yesu akeneye nawe. Imana iguha umugisha. Imana iguha umugisha. Umwana wa Aburahamu. Nawe uri umwana wa Aburahamu. Yesu umwami n'umukiza. Ahantu hari Imana n'umwana n'umwuka wera. Ngwino tugusengere. Imana iguhereze umugisha. Imana ikugirire neza. Tera intambwe wakire Yesu umwami n'umukiza. Wa mukobwa we, Yesu aragukenera. Urabirekerensa ukisekera, ariko igihe kiraje ubwo utazaba ukibasha gukerensa. Yesu aragushaka. Yesu aragushaka. Impamvu natinze gusenga, ntinze gusenga kubera wowe. Wa mugore we, Yesu aragushaka. Wa mugore we, wowe udasinzira, wowe wabuze ibitotsi, aragushaka. Ngwino winjire mu rugo rw'Imana. Hanze, ngwino winjire mu rugo rw'Imana. Haleluya. Ngwino winjire mu rugo rw'Imana. Abaririmbyi mwese muhaguruke. Abaririmbyi mwese muhaguruke muririmbe. Ngwino winjire mu rugo rw'Imana. Abaririmbyi mwese muhaguruke. Ngwino wakire Yesu umwami n'umukiza. Ngwino wakire Yesu. Abadiyakoni muyobore abantu. Imana yacu itugirire neza, kandi Imana yacu ihabwe icyubahiro. Turashima Imana waje ukamwakira Yesu. Ufite ikihe kibazo wa mugore we, ko Yesu agukeneye? Umutima urimo uragusimbukamo, wanze kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza. Waje ukamwakira. Izo mbaraga ziri kugutsikamira ntabwo ari iz'Imana, ni imbaraga z'ikuzimu. Nuzinesha utere intambwe uze hano tugusengere mu izina rya Yesu. Imana yacu itugirire neza. Murahari, murabizi, urara udasinziriye, wabuze amahoro, ariko waje hano kwa Yesu katura ibyaha byawe. Turashima Imana waje ukamwakira Yesu. Ufite ikihe kibazo wa mugore we, ko Yesu agukeneye? Umutima urimo uragusimbukamo, wanze kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza. Waje ukamwakira. Izo mbaraga ziri kugutsikamira ntabwo ari iz'Imana, ni imbaraga z'ikuzimu. Nuzinesha utere intambwe uze hano tugusengere mu izina rya Yesu. Imana yacu itugirire neza. Murahari, murabizi, urara udasinziriye, wabuze amahoro, ariko waje hano kwa Yesu katura ibyaha byawe. Gira neza, iyo niyo Mana nzakorera. Iyo niyo Mana nzakorera. Haleluya, iyo niyo Mana nzakorera. Amaherena mukuremo. Ubuse aba barokore batambaye amaherena, murabona mo barusha ubwiza. Imana yacu itugirire neza. Barabica mu izina rya Yesu. Reka rero tumubwire asenge Imana. Nyakubahwa Mana isura byose, uri Imana twabonye, uri Imana ifite imbaraga n'ubutware, uri Imana ikiza, kandi uri Imana ikunda abayikunda, abayishakana umwete bakayibona. Bene data bateye intambwe baza bagusanga, natwe turabasengeye mu izina rya Yesu Kristo kugira ngo ubabohore ingoyi y'umwanzi Satani. Uwiteka Imana, ubarebe neza, kandi nk'uko bakugarukiye nawe kubagarukire. Bwiza bwabane nawe Mwami, Mwuka wera amanutse mu mitima yabo kugira ngo abashe kubayobora mu nzira nziza, kandi ubarinde Satani n'abadayimoni, barinde kureba inyuma, barinde ibyabarangaza n'ibyabakinage. Uwiteka Imana Nyagasani, bambika imbaraga iburyo n'ibumoso. Uwiteka Imana, bongera imbaraga mu rugendo. Turabasengeye Mwami, turabasabiye rwose, turabingingiye Mana kugira ngo bakire, bandike mu gitabo cy'ubugingo, barinde Mana.